karere ka Burera intara y'Amajyaruguru. Hano kuri komisiyo y'amatora mpagejwe no gutanga kandidatire yanjye. Kandidatire yanjye nayitanze mu bagore 30%. Icyabinteye ni uko nahoze mu nzego z'ibanze mpagarariye urubyiruko. Biba ngombwa rero ko ibitekerezo twagize icyo gihe nk'urubyiruko dukwiye kubishyigikira bigakomeza bikazamuka bigafasha n'abantu bakuru. Icyiciro cy'urubyiruko rero narakirenze njyewe, murabona ko ndi umugore ntabwo nkuze, ariko ntabwo nkiri urubyiruko nanone, ariyo mpamvu nahisemo gutanga kandidatire yanjye mu cyanya cy'abagore kugira ngo nkomeze ubwo buvugizi bwo kuba navugira n'abagore kugira ngo hamwe n'iterambere u Rwanda tugezeho dukomeze twiteze imbere turangajwe imbere na muzehe wacu Paul Kagame. Nyiramahirwe ni umubyeyi wubatse wo muri Burera nyine. Mu buzima busanzwe ndi umurezi, nigisha imibare n'ikoranabuhanga, nigisha ku rwunge rw'amashuri rwa Butete mu karere ka Burera nyine. Yego, birashoboka kuko nta kondisiyo mu budepite basaba ngo ugomba kuba warize ibi. Icy'ingenzi ni icyo wamarira abaturage, ni icyo wamara u Rwanda muri rusange. Nifitemo icyizere yuko nzabishobora, cyane ko mbabwiye ko nabibayemo mpagarariye urubyiruko, nabaye no mu nama njyanama y'akarere ka Burera muri manda yarangiye. Urumva ku bijyanye n'umurongo w'igihugu cyangwa n'icyerekezo cy'igihugu ndi tayari. Niyo mpamvu nshaka kugira ngo umusada wanjye wo gufasha igihugu ube wakomereza mu badepite mvugira abaturage. Ntabwo nakita igishasha, ahubwo ni ugufatira ku bigezweho tukagenda duhindura bitewe n'icyerekezo igihugu kiba gifite. Nta kidasanzwe rero, ahubwo ni ugufata bya bindi dufite biteza umuturage imbere tugakomeza tukabizamura, noneho na wa muturage akarushaho kwiyumva muri gahunda za Leta, bityo u Rwanda rwacu rugatengamara.